Kundi nyine rero turagenda. Nose turageraho ryari ubu? Ejo tuzageraho nk'ejo niho tuzahagera. Dore nabwo ndongenda Ko mbona kirasanga. imvura igwa igikize. Kandi iki ni cya kindi twahuye ejo bundi. Zundi iki ni icyawe ubundi mpora mbona mw'uyu Ese iki muhanda. kintu kivuye Wambaye bagise inkweto zihengamye. Ko rureba. Ibikweto byatobotse amatapi. Iki kintu Inkweto yanjye. Iki kintu cyo Reba cyananguye. noneho, reba izo Iki zawe. ni iki? Reba izo Iki. zawe. Ni kimwe Reba izo wambwiraga zawe. Iki cyataye umuco n'ubwenge. Ugenda kitubwira. Ko wambwa we. Ibintu biza bisabirizwa gusa kandi baraciye Wose uba gusabiriza. umeze nka roho. Epfo ugenda. Byataye umutwe biragwira. Ubu nka kiriya n'icyasa. Bwacyo kijya cyica amabuno wagira ngo ni ingurube yarandarase. Kandi ngo kiriya ngo cyarize cyo kwiga ntigifate. Wakibona gihetse ibikapu gusa wagira ngo ni intonga. Puh, tumuka. Ndabona n'imvura iguye ahubwo tugere tumyende turebe ko ari aho twakugama. Nanjye reka nze ngire tuzagenda. Ariko sha shaka nabi biragapfu. Ariko nyine nawe Umugore mubi arutwa na radiyo. Umugore se mubi wo gutarutwa na radiyo tukarutwa Cyangwa arutwa nawe n'irimbi. Arutwa se n'irimbuto. None se ubu yanditse umusozi yari dutaho. Ariko n'ubwenge bwawe buke wasanga nyine wakumubangamira akabura uko abigenza. Umugabo aba agomba kubaha umugore ubwo yabikoze abizi. Tugere n'urugero aho njya kandi nanjye ndaguta mu muhanda ntuzakomeza usakuza kandi nkubwiza ukuri. Gusa ko wigaruye n'ubundi ugomba Nimba narigaruye ibyo bikureba nyine ziba tugende. Ngo tugende twe gushwana. Reka hanze nyine tugende n'ubundi kuko tuzagera Reka tugende. Tuzagera imyaka 5 ishize. Ndetse ako gatelefone tuzakomeza kugatunga n'inzara ko turakagurisha. Ubwo kazamesha keza koko harya ngo umwana wiringiye iby'iwabo aba igicucu. Nanjye iby'iwacu ngiye kubireka nihigire ku cyanjye giti utazabona mbimo. Sasha niko katanarangiraga agenda ubusa akazi. Dore iki kigama ndakase. Umeze utera? Ntaribi. Sha ndabona akazi kari kakumereye nabi. Shakaza ari umuntu agatumitse. Sha nawe urangije vuba. Sha nari nzi yuko aka kazi utagakora. Cyajya ubyihorera sha. Yewe n'imitungo iwanyu bafite. Hasi imitungo ubonye niyo iwacu. Wabuze kubwira iwanyu bagushakire n'akabotike nyine uzajye wirirwa ucuruza basi. Imitungo dufite sibyo ntabwo ari niyo iwacu ntabwo ari iyanyu. Niba ari n'akazi nushaka uzakigumane njye nta kazi. Ahubwo wombwira ntumize agati hano tujye dufatikanya. Njyewe uzabaza. Ubu ngubu inzara ni ikurya. N'amashuri twize. Ahubwo ukuntu uri icyana kitagira ubwenge ubuze kubwira iwanyu bakubakiye n'akabotike umperezemo akazi ngo none ngo nzajye nzana igitiyo njye nirwa. Erega imitungo y'iwacu sibyo ni iyabo ntabwo ari iyanyu. Ugomba kwishaka ku mubyeyi wawe akiri wowe wazamurya ryari. Erega bavuga yuko umwana utegereje ibyo aba igicucu. Ahubwo wowe nimba ukomeje gutyo uragowe. Ibiki byose ngo nanjye ngo njye kugakora azabaza n'amashuri nize intoki zanjye zimeze neza nta kibazo. Nzajya ncafuza inkweto yanjye n'ubwo yabaye gutya nyine nzajya mpfa kuyikoresha nta kibazo.